umugabo wese ukeneye kuzapfa rubi asuzuguwe mu rugo ndetse bikanamumara icyubahiro cy'ubugabo mu rugo rwe azokubita umugore kuko umugukubita umugore usibye kukubahuka no kuku no fete nico kintu cyo nyine cyo tuma umugore yo gutinya gaceceka ariko kurya kera bayamaze kugusubyo bitinde bitebuke ukitegura ko wozosuzugurwa mu rugo ndetse gana batu ni ikintu kitadagihekeraho wowe ukubita umukubitira mu rwihisho ariko igikomere cyo garagarira mu ruhame cyangwa urugumo ko batiho nubuntu bwayo Kuba turiho n'urukundo rwa Yesu Kuba turiho n'ubuntu bwayo Kuba turiho n'urukundo rwa Yesu Kuba turiho n'ubuntu bwayo Kuba turiho n'urukundo rwa Yesu Aba mama batera abagabo babo kuraje baze mu gihugu ni bashaka bo abagabo babanze baze ingozi zaza zibasanga abantu benshi batuye hano muri Kinshasa usanga baraje ingo ziri bamwe ziri muri Amerika abandi mu Rwanda abandi Bugande mwebwe mwamashije gute kugira ngo muze kubana hano kurikiye muri ahatandukanye ku isi komeje kubakira mwebwe mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi shimira abatugira inama abamaze gukora subscribe abanenga kugira ngo dukosore mwese muri abantu bagaciro abanyamurenge ndetse nabumvika inyamurenge abari muri Afrika no kwindi migabane y'isi yose turabibona ko mudukurikira nitwa Bonfils Gapangwa uyu munsi nkaba ndi Kinshasa aho ndi kumwe na couple nziza mubona hano kuri kamera tugiye kuganira batuye hano Kinshasa n'abaturage baho baraza kuba badusangiza ibijanye n'ubuzima bwa hano Kinshasa kubera ko abantu benshi bazi ko Kinshasa hatuye abagabo bakuru bazi ko Kinshasa haba abantu baje gukora adatuye ngo ariko bo murabona ko ni couple by'umwe ariko baracara abageni bityo turaza kuba tunagaruka kuri love story yabo uko bubakanye ni ikiganiro kiri buze kuba kiryoshe umwe ni umuhanzi ukomeye cyane araza no kuducishiza mu turirimbo umusaza nawe hano afite amateka n'ubuhamya butangaje bw'urugenzi rwe bw'ubuzima bwa hano muri Kinshasa reka mbanze mbaho umwanya babibwire ndagira ngo mutangire mwibwira aho tugiye kuganira bo murakoze bwana Bonfils nje kumazina banyita Semahoro Jile nkabantu yani Kinshasa no komarakose wanyu nawe niyivuga yarayize ngo ategereze uze kumuvuga nawe ngize ngo aravuga ya uri mukuru okay murakoze cyane nitwa Kinoro Joy Semahoro toye hano Kinshasa Ni umutware wanjye. Ndarengize mvuze ngo ni iki cyaha. Yes, murakoze cyane ni couple turaza kuba tugaruka rero ku by'urukundo rwabo. Ariko mbere yuko tuhaza reka duhere ku mutware we nkuko yarabivuze. Jile waje Kinshasa ryari waje gute ntekereze ko ari we wahaje mbere y'iwanyu. Murakoze. Naje Kinshasa muri 2014 kwa gatandatu. Nibwo naje bwa mbere hano Kinshasa. Kuza Kinshasa ni ibintu bitaba bisanzwe kubera ko ntabanyamurenge benshi bahatuye. Watekereje gute gufata ico cemezo cyo kugira ngo uze ahantu nkaha abantu bumva nk'imahanga ni iki cyakwinspirinze muri make? Mu byukuri nk'uko bibajije na handu haba hagoye cyane kandi kuba nyine umuntu ataranahagera ahantu ari hose utaragera ushobora no kuhatinya cyangwa se wabadiza amakuru yaho ukumva
ntiwo bikaguca intege ariko kubera ko nyine iyo umuntu wagize igitekerezo cyangwa se iproje yawe yakujemo ikageraho mu byukuri ibaye nk'umutwaro nico gihe rero ufata umwanzuro wo kuvuga ko nubwo bigoye ukirengagiza ibyo biba bikuri imbere nk'ingorane ariko kubera intego uba ufite n'ibya uba watekereje gukora no gukurikirana nubwo ngo ku gaciro k'intego uba wihaye ingorane nk'izo zo gutinya n'ibindi byose bishamikiye aho ngaho byoca intege biba bito cyane ugereranyije n'intego umuntu aba yihaye muri urwo rwego rero banje bwa mbere nza hano nari naje ari gitekerezo canjemo cyo gukora wenje ariko cyane cyane mbere yo kuza hano nabanje kugera za Minembwe warutuye ubundi nari ntuye i Bukavu niho nari ntuye ariko nkagendera n'ubundi iwacu muhira za Minembwe nico gihe nasanze igitekerezo canjemo navuga ngo uko biri kose ngomba kuza hano kubera ko ari bukuru ndetse ngafatikanya n'abandi kubasangiza ico gitekerezo kuko nageze ruguru ico gihe muri 2014 mbasanga mu byukuri hari ibibazo by'ubuzima aho sida icyorezo cya sida cyari gitangiye gusa naho kiyari gikwirakwira mu bantu badafite amakuru ico gihe rero nza ntekereje gutangira wenje twoshakira financement ndetse no kubisangiza nabo nari nsanze kugira ngo dufatikanye dushake uburyo abantu twobakangurira kubamenyesha ko hari ico kibazo gihari ariko kandi tugafatikanya hamwe gushaka ingamba zo bafasha kucirinda n'ubundi ndetse nabo cyamaze kugira ingaruka abantu bakaba icyizere cyo kubaho nyuma yo kuba barahuye n'ibyo bibazo havuyemo kubashakira imiti yobafasha gukomeza kubaho nyuma yo kuba barahuye n'ubwandu nibwo bwanje bwa mbere ni nacyo gitekerezo cyari kizanye bwa mbere nza wenda abantu benshi batinya ubuzima akumva ahantu runaka arahifuza ariko akabura aho ahera agatinya wewe ushika hano n'izihe mbogamizi wahuye nazo kugira ngo ugere aho umenyera unashake ubu ngubu ufite urugo urahatuye kandi wenda waje ntawe urimo gusanga byari bimeze bite wenda muri ubwo buhamya mu by'ukuri kuko bivuze ibyo byose biba bigoye ariko kandi nk'uko nanabivuze iyo ufite hari umwe wavuze ngo iyi gitekerezo kikiri icyifuzo mbese imbaraga zo kugirwanira no kugikorera no kugiharanira pemporte coste byagusaba ntiwobirarira inkera ariko iyo icyifuzo cyamaze kukuberaho umutwaro cyangwa se objectif imaze kukugiraho ububasha bwo kukubera umutwaro ibyo bindi byose bigenda biba bitoya nk'uko wari ubivuze rero naje mu by'ukuri ari igitekerezo narije gusangiza abantu ariko kandi nzi ko ari ibintu bishobora gufata iminsi mikeya abo wabona abo waganiriza kameme mukagira nibura icyo mwopfundika byanaba ngombwa ukazanagaruka ugakomeza kubikurikirana kuko si ibintu bikorwa umunsi umwe ariko mpageze naje ku buryo niyo wahagurutse akenshi iyo wahagurutse ibindi byose birikora kizakigora no kudahaguruka ariko iyo wamaze guhaguruka usanga naho nyine ibindi byunganira kugufasha cyangwa se abandi inshuti n'abavandimwe ndetse n'abandi baturage bo mu gihugu usangiza igitekerezo kizima cyo wese ntiwubura ku inzira yo kubishyigikira kugira ngo ubigereho narembeje noneho ibyakugoye kugira ngo ibyangoye umenyere hano
ibyangoye fet icambere kwaruku kuba kubona huba kugira ngo iminsi bizagusaba gukurikirana ubufita huba ico ni cambere icakabiri cangoye nuko ari ibintu byasabaga ubushobozi kandi nyine nkaba narahagurutse ntabwo mfite ikindi cha gatatu nuko ari ibintu byasabaga igihe kirekire kubikorera no kubitegereza kugira ngo mu byukuri ubashe kugira icyo ugeraho mbese ibyo ni bitatu n'ibyo byagiye bingora ariko hamwe no ku no kubana n'abandi ibyo byose byagiye bishoboka ari icumbi nabonye icumbi kabisa ryiza ndetse n'ubushobozi bwagiye buboneka bityo kufatanye bw'ibyo bintu bibiri bitumane mbona n'imbaraga zo kwihanganira igihe byagiye binsaba ndategereza kugeza bigezweho wigeze uburara hano cyangwa ngo ubwirirwe muri izo struggle zose bo ntabwo naburahe nta nubwo nabwiriwe ufete imana igira inzira zayo iba yarateganyije ko unyuramo cyangwa se ikunyuramo ikagutegurira mbere yuko uhagera ufete naje mu byukuri nasabye icumbi by'amayinga abiri ku muntu kubwo mahirwe make naje kugusa naho ngeze hano nti twabasha kusubira kubonana nyuma yabwo nibwo naje kugira ibahati yo kubona icumbi nahawe na nyakwigendera marehemu General Mustafa noneho sasa tunaganiriye biviramo kunkunda no kunshigikira ndetse ambwira ko igihe icyo ari cyo cyose bizansaba yaba umwaka umwe yaba imyaka icumi yaba mirongo ibiri icumbi rihari kandi ampa kuraje yo kukomeza gukora ibyo nagombaga gukora iyo asiranse y'icumbi iraboneka mu by'ukuri nabaye hano neza sinaburaye sinabwiriwe antuka kubera nyine uwo mubyeyi wa ngobotsa mba hafi amfasha muri ubwo buryo mwari mufitanye amasano ariyo yose cyangwa nuko ari umunyamurenge mwene wanyu twari dufitanye amasano ni data wacu ariko mu by'ukuri nuko mpaguruka icambere sinarenzi ko ari hano kandi nti sinovuga ko twari duherukana nti twari tunaziranye noneho maze kubura umuntu nari naje ariwe dufitanye gahunda nibwo byabaye ngombwa ko umubyeyi wanje amuhamagara amuhamagaye rero ni kwa kundi bavuze ngo ni iki cyabyaye amavuta harike kujya abanyamurenge bazabavuga nukoka ngiri bahati nyine nsanga no umubyeyi utarunzi ari kuziranye n'ababyeyi banje ariko kandi yahise amfata nk'umwana we buzira itandukaniro n'abandi bana be twari kumwe aribo barumuna banje ndetse mera nk'ubaye umwana we mukuru abarumuna banje nyine dukomeza kubana kimwe na n'umwana we nk'uwo yibyariye ayo niyo mahirwe nagise izo ni inzira z'Imana kandi zikorana n'abamashije wenda mbere yuko tuja muri love story yanyu kuri none ukora iki nyuma y'izo processes za vision yawe yari yakuzanye hano dufite abantu benshi bari hanze y'igihugu abari mu gihugu ma province bumva ko kugera hano ari ikibazo kandi nabo bafite izo nzozi wowe waje kubona akazi gute ukora iki kuri none nkuko twari tuvuye kubivuga nza natangiye wenishe nshaka ibyangombwa ndabibona personnalité juridique yemerwa n'amategeko kandi yemererwa gukorera hose muri Congo ubu nkaba ari ndi coordinateur au niveau national wayo
tukaba twaragize ibahati zo kubona ama activite make yabaye déjà réalisé ariko kandi tukaba tukiyatunakora nubundi kugira ngo dukomeze ibikorwa nkuko objectif ya iyo yanishe ibiteganya icyo ni kimwe cya kabiri nuko nanone nageze hano nabwo hamwe nuko nyine kudashoka mezi yose cyangwa buri gihe tubonye finance ku buryo buhoraho kuko nyine hari igihe biza ari ama activity agashira ubundi bigafata nyine igihe gito ikindi gihe mu kamera nkaho mutayabonye nubwo gukora bitaba bihagaze ariko nabwo ubu ngubu tuvugana ndo umukozi wa leta ndakora muri ministere ya formation professionnelle nkaba ndi umudirektere muri iyo ministere muri direction ishinzwe effectif et paye wenda buhamya bari burebura ariko reka dusangire ikiganiro uwo muntu wicaye iruhande rwawe mwiza mwahuye gute dore ko arutuye Kinshasa mwahuye gute ndagira ngo twinjire rero muri love story yanyu urakoze mu byukuri uyu unyicaye iruhande niwe madame yabibwiye uko rero twamenyanye muri ubwo kuko nari mvuye kubivuga kuja muri est hari ama activite twari tuvuye gukorera iriya muri est noneho nagombaga kuva ibukavu direct na hano ku ndege za Monisco nizo nagundaga kugenda na byukesh kubera ko twabaga dufitanye partenariat noneho haza kuba ikibazo cy'uko imyanya itashotse iboneka kuva bukavu direct na Kinshasa biba ngombwa ko nyuri guma ngezi guma rero niho bwa mbere namubonye numva bwa mbere nuko musanga ari umupastori tubana Nairobi aza avuga ikintu kiza kimunezeza mu ikanisa no kwerekana abageni no gushingira na izi nkuru rero ziraryoha cyane kuzumva every love story ibiryoshe urumva ko wari uri mu kazi kawe kandi ibintu byo kubaka ni ibitangaza by'Imana umuntu uzubitekereza bamaze kubana muri kumwe wewe wari kushaka se wamubonye ugiye he byagenze gute ukimubona namubonye bo nkeneye nyine kuba nagira uwo mbona unyize umutima wanje noneho kamuganiriza noneho tugahuriraga kuri iyo projet igihe kikazagera tukabisoza mugane wabavuga noneho gamubonye ndanamubaririza icyo gihe nuko bimera nk'ibirangiriye aho ngaho ntiwamuvugisha sinamuvugishije naje kumuvugisha narahavuye nyuma yuko rangiza urugenzi nari natangiye ubwo bwari ubwa mbere ari umubonye bwari ubwa mbere noneho nyuma yabwo anjamo ubwo rwose nyuma yabwo gane bwo habayeho gusubira kuvugana musangiza igitekerezo nari mfite kuri telefone kuri WhatsApp cyangwa kuri call appel isanzwe WhatsApp twaje kuza tuyikomerezaho nyuma ariko twaragize ibyo duhurizaho kuri appel normal nuko gatubiganiriho mbimushangije yabyakira nabi cyakurikiyeho twakomeje kubishakira inzira no gushyira imbaraga mu kugira nyine ngo tuzohure bimebere nk'uko dusanze bimeze yes reka tuje ku rundi ruhande yacecetse cyane kandi muri kwe mu kiganiro wewe uwanyamaze kukwandikira urumva ko we yari yakubonye yanagushimye kandi abakobwa mwandikirwa n'abantu benshi hakaba nabo musanzwe muziranye wenda ariko we ntimwari muziranye wabyakiriye gute noneho guhita nakubwira nico cifuzo icyo gihe bwa mbere icyo gihe yavuze ko yambonye
Jewe sinzabyibuka. No bazabimbira ariko ntabwo nzabyibuka pe. Kubera ko ku rusengero wendi wacu cyangwa se hari habari abantu benshi. Uburyo utoguha muvuga ngo uyu muntu nigeze kumubona nyine tawomenye. Ariko nyuma amaze kunyandikira umva umukobwa nyine abayandikirwa n'abantu benshi. Ariko igihe yanyandikiye naramusubije bisanzwe yaranampamagaye. Turavugana turibwirana turangije kwibwirana nuko ambwira intego yiwe mubwira ko nzamusubiza bijya zacu nyine z'abakobwa nduzo pakwemerera aho ngaho nuko kubera ko ntabwo nari muzi pe sinari muzi inyuma yabwo nibwo twasubiye turaganira neza ambwiye proje yiwe nini ndagira ngo nuko nguko wambwiye sinaciye ku ruhande kubera ko intego yari yarugutsinda igitego nuko mbitabumbwira ko eme ntihabayeho kugorana kabisa ubundi wahuye n'uwawe ntaze kugora ntizabivunana numvise ko nta mpamvu zo guca hirya kujya umuntu uguma nyine ugacenga umuhungu ntabwo byabayeho wahise wemera mutarabona ntiyabyanabuze byabanje kumugora abanza hari igihe umuntu abanza bazabareka kwihagarara hose ukabaza kuko sinari muzi n'ubona umubaza naramubajije ni bande muziranye baba hano igoma nubwo ndasenza gusanga n'abandi bo bamuzi ariko jyewe urumva sinzi iyo nabaga bamaze kumubwira ko numva namushigikira mu bitekerezo yampa ariko mutarabonana live ngo mu face a face twari tutarabonana warumvise umutipe uri Kinshasa ariko nje nene naramubonye okay wenda tugaramubonye ariko nje ntabwo nene naramubonye kabisa ngo Jules wenda umuntu arebye sinzi nimba ari ifaranga abantu bariye neza nyine baba bafite ukuntu bagaragara ariko mu buryo bugaragara uragaragara umugabo umaze kuba macuwa byumvikana ko washatse nyine umaze kuba umuntu uciye ubwenge mbere y'uko uhura n'uyu mugore nta bandi wari ufite wenda mwapanganaga kugira ngo uhure n'umuntu wamumasha wari ubwa mbere cyangwa wari umuntu uhugiye mu mishinga yawe utaratekereza iyi gahunda bo byose byombi ari ukuba nari nkiri mu tuntu nyine two gutekereza gushyira imbaraga mu twonkora ariko kandi intambere yiwe habaye abandi tukavugana ariko nyine utari uw'umuntu imbogamizi zikagenda zibaho ku munota wa nyuma akaba umwe akabivamo yabanje akabugo mbivamo cyangwa yabawe akabugo bivamo nyine bikarangira gutyo ariko ico naje gukuramo hagati aho ngaho nuko mu byukuri iwawe umugezeho bikunda bitakuvunye kandi bikunda nyine nkaho nawasa naho yaragutegereje kindi nuko iyuwa uwo muhuye atari uwawe nubwo ushiramo imbaraga z'umurengera ku buryo bumeze gute esheriti hagereho igihe impamvu yo kuba mutabana nyine bigatuma mutandukana niko koko umuntu aba afite uwiwe yagenewe kandi iyo umugezeho nyine ibintu biba ari sawa mbo wewe madam umugani wa Swahili nawe muzukuri mu buryo bugaragara uri umugore mwiza cyane kandi hari igoma atuye abamambure benshi uri n'umustari uzi kuririmba niho nibwo ubustari bw'abanyamurenga benshi agaragarira mu makanisa wewe wari uri gutyo mu buryo umusaza yaguhaye proposition uhita wemera cyangwa ufite abo wakatiye kubera ko wamukunze mukufatira birumvikana ubuzima bw'abasore haba hariho nyine gukundana abo bari bahari ari bahari n'abandi babanjije mbere ariko aje azana imbaraga zirutiza imbaraga zirutiza abandi atsimbura abandi bose
nanjye sinamenye uko byagenze nyine urumva ni ibintu byikoze aha wenda abari abafiyanse baba badukurikira mu mpande zombi bihangane agira uwo imana yamuri reka wenda Jili icyo wakundiye Kinoro kurusha abandi bakobwa wari umaze kubona akakugiraho imbaraga bigeze aho ngaho niki icya mbere nuko nkimara kumubona nyine imbaraga zo zari zimuriho zo kukwega nyine urukundo zaranje numva icya mbere ko mubonye ndamukunze noneho byajyaga gukomerezaho mu biganiro noneho nabyo byaje kongeramo ibindi byinshi cya mbere nuko na uyu yari gutya direct nta bintu byo ku byo kuja hirya ya y'ibifite ubwenge cyane no kuvuga ko n'umuntu wari ufite ubwenge muganira igitekerezo kumva nu mukumvikana ubwenge kandi uzicakeneye kandi ufite imbaraga zo gutera intambwe asanga aho inzozi ze ziri wewe ikino wewe niki wabonye no mugabo arusha abandi aho ngo wenda baba barakuvugishije bagusaba urukundo bagusaba ko mubana bigatuma umwemera noneho mutaranabonana noneho ico yararushije abandi nuko cambere naramukunze urukundo buriya rubuta byose naramukunze ica kabiri gihe twagiye tuganira numva n'umuntu nyine twobana turahuza duhuza ku bintu byinshi kuko twaraganiraga tukumvikana nta bintu byo gukorogana cyangwa se kuvuga ngo umwazanye ibitekerezo wumva ko bidashoboka gusa yaje ari uwanje twarumvikanaga ku bintu byose ubundi kandi namubonyemo impano yo kuba responsable nyine urugo kandi mu nzozi zanje nifuzaga kuzabana n'umugabo uri responsable nk'uko kuko namusanze aba aricyo mukundira bituma nshigikira urukundo yansabye mbese warasubijwe uko wasabye bikomeye yes hanyuma urugenzi wenda rwo gukundana mwakunda icyo gihe cyose kugeza mwubakanye turaza kugera mu buryo mwakoze ubukwe cyane nk'umwe yari atuye andi ari goma ntabwo mwigeze musa n'abakosana ngo muvuge ati mbivuyemo mwavuga ati ndabiretse basi tubireke kuko biza bibaho mugashwana mugari ku rukundo cyangwa se uw'imana yakwandikiye ntawamenya mukongera mukumvikana mwebwe ntihigeze hazamo utwo tuntu wenda two kuvuga ngo hariho sana papa ngiye kuba desi mbivemo bo abantu ni abantu kandi ntabo baho ubuzima bw'abamarayika buri muntu afite intege nke yogira ariko icyiza nuko twahuye buri wese ari ku rwego rwo kumenya icyo akeneye ikindi kandi nuko hari urwo rukundo ku buryo n'akantu kabe n'akagato kandi abakundana ntibaza bapfa ikintu kinini n'akantu gatoya ushobora kutakwitaba bigaheraho cyangwa bene uko nguko ariko urukundo rugenda rutwikira intege nke za mugenzi wawe noneho ugasanga nyine ukabibona nk'akantu gato katubamo impamvu yo kubasobaganyiriza kubera uko agaciro umwe aba afite consideration entre abantu bombi ibyo rero bigatuma abantu bihanganirana ariko kandi hari nacyo gitegura n'ubundi n'urugendo abantu baba bazasangiraga igihe Imana izaba yabatije iminsi yo kubaho nuko buri wese
aho yananiriwe abasha gutahura agasaba imbabazi kandi mu kurundi ruhande buri wese abafite ubushake bwo kwihanganira imbaraga nke za mugenzi we ariko mu byukuri nkuko warubajije aho ngaho nta bintu twananiranweho cyane cyane urukundo rwacu rwari rufite imbaraga zikigere cyo hejuru ku buryo ebyo kwibuka ko hari bitaragenze neza nti byari gushoboka kubera ko twari buri wese ku ruhande rwe yari afite umuhamagaro n'ubushake bwo kubaza icyo akora n'icyo akeneye mbese muri make nuko ni somo iyo dukora ibiganiro nk'ibi ndatekereza ko uwo dukurikiye hari cukuramo kuri none yari abari mu gupfa n'umukobwa ku munsi w'ubukwe ngo bapfuye ikanzu ngo bapfuye inzu umugabo yafashe si nziza utundu turi simple cyane udashobora kugiranya n'urukundo ariko buri buhamya bwa buri wese buza bufite isomo abantu bagenda bakuramo mboreka tuje wenda kubijanye n'ubukwe bwa nyuma yuko mukundanye utanze igitekerezo ku mukobwa wakunze arakwemereye uri Kinshasa na bari Goma mwaje guhura mute kugiza muteguye ubukwe bo tumaze ku kumvikana nyine kuri iyo proje ko tukwiye kubana twabishangije imiryango irabishyigikira bimaze kubishyigikira gato tuja mu gihe cyo kwemeza iminsi uko bizaga etape par etape aho nubundi ntimurabonana gusa haracyari kuri telefone yego twari twarabonanye genera mubonye ariko kandi kwicara ngo muganire warutarasubira Goma wenda nguje ari kurebya ubuzima twari tubayemo bwo kuri telefone kwitanaho kuganira ofete ni nkaho iminsi yose twabanye mu rukundo twayibanye nk'abari kumwe ugereranyije n'ukundo ibiganiro byacu bya buri gihe zabaga bimeze noneho icyakurikiyeho twaje kongera guhura nyine ari uko tugiye gukora ubukwe kandi nyine turabukora bugenda neza burarangira ubukwe bwabereye he bwabereye Goma niyo twakoreye ubukwe buba bwiza bubamo abantu inshuti n'abavandimwe nubwo byari byabihe bikomeye habayeho corona habaho biriya birunga by'Igoma n'icyo gihe byari bya volcano yatombotse ndetse nyine tubanza kuvuga ngo biracitse hafi kubura aho tubikorera ariko ku munota wa nyumaga Imana giza kubikora ariko tuvuga ngo abantu bazoboneka ari bake kubera corona abandi bari barahunze volka ariko byose ubukwe bwagiye kuba abari kure babonye inzira zo kuza kumakwe abari barahunze ibyo bibazo nyine bya volka nabo barahungutse ubukwe buba bwiza bantu bose imiryango yose ndetse inshuti n'abavandimwe bagiye bava hatandukanye barabwitabira buba neza vraiment turabishimira Imana ko bwagenze neza Kinoro wewe abadamu cyangwa abakobwa nibo iyo ubukwe bugiye kusanga aribo bashushe cyane yumva agomba kuzakora ubukwe burenze muri jardin nziza ibyo kwambara mbese nibo usanga babitekereza abagabo ntabwo ibyo bintu baba babirebaho cyane ishusho y'ubukwe bwanyu uko bwagenze niko wari ubwiteze ko ariko ribuza kugenda nibwo buko wifuzaga noneho uko bwagenze navuga ko nka 85% niko twifuzaga ikintu kiriho kiza kiba ciza hari abantu baza bakenera ibintu bya hayi iyo ngiyo ariko kandi buriya ubukwe kibugira amateka kigira amateka ni urugo iyo ufite kuvuga ngo umuryango wanje ndawo mfite kuwupangira ibingibi n'ibi mu bigaragara twari tutarahura ngo tuvuge ngo dufite depense zingizi neza ariko kandi ubukwe buba bufite depense nyinshi cyane aha bisaba ko
umuntu yanatambutsa na message kuba kubadukurikiye abatwumva bose cyangwa se bazatwumva ubukwe ntibugira amateka kuburyo umuntu wofata ifaranga zose ufite ngo ari gukora ubukwe bwiza kora ubukwe bujanye na n'umufuko wawe nurangiza ibindi uje kubiherereza ku muryango wawe ariho uzakorera ibyahayi hayi kubera ko kwereka abantu hariye hanze ko wakoze ibirenze ariko nurangiza ubukwe nushika mu rugi wawe uhure n'imbogamizi runaka wenda kubera ko iyo abantu bavuye mu bukwe habaho crise nyinshi kubera bivana no kuntu muba mwadepanshira amafaranga ubwo rero abantu bazabagerageza bagabanye ibikapso akora izo bashoboye noneho rero ubukwe bwacu bwagenze neza bwagenze neza ibyo twifuzaga byose ikintu kitabaye ciza kuri twe ni icyorezo cya COVID cyafekteza abantu benshi ituma abavandimwe bacu bataza mu bukwe nkuko twari byakagombye kuba hari abarumuna banjye bari muri Kenya n'ababiwe n'abandi bari mu Rwanda harabaje mbere bava mu Rwanda ariko abandi icumweru cy'ubukwe bahita babashira muri lockdown bituma bataza ndetse n'abamarene twari dufite bari kuvayo birahinduka nyine nk'uko nguko icyo nico kintu catubangamiye mu bukwe ariko ibindi byose byari sawa niki cyakunejeje cyane mu bukwe bwanyu ikintu canejeje mu bukwe ca mbere nuko twakoze ubukwe ari nje wari umugabo wanje twembi turi imfura ndi mfuri wacu nawe ni mfuri wabo ikintu canejeje nuko twakoze ubukwe turi kumwe n'ababyeyi twembi buri muntu yari kumwe n'ababyeyi biwe papa na mama papa na mama cyo kintu nico canejeje umutima wanje cyane kurusha ibindi byose nibindi byaranejeje ariko ico nico carengeye ibindi ikindi nuko twakoze ubukwe tubukorera muri Kongo iwanyu muri Kongo iwacu kubera ko yewe ndi umukongomani sankursa utavangi vre kongole karakangurira n'abandi gukunda muri Kongo bagaruke baze bazi wacu icyo kabisa cyaranejeje kuba twarakoreye ubukwe mu gihugu Kongo kandi tukaba tunatuye muri Kongo kuko turi abakongomani wow kokanta kansoreje none sawa jile wowe niki cyakunejeje mu bukwe bwanyu ikintu cyanejeje kimwe nico avuze kuba nyina ababyeyi bose bari bahari kandi bakabona imbaraga n'uburyo bwo kutaha ubukwe ikindi ni ukubo inshuti abavandimwe baradutahiye ubukwe bw'abantu ni ukuvuga ko antuka kuba bwarabayemo abantu noneho njyewe gaho byari nk'ibahati kubabona batahiye ubukwe ariko kandi no kubaramutsa n'urukumbuzi rundi rwari ruriho kubera ko twatumaze iminsi tutabonana ibyo kabisa byaranshimishije kubera ko umudamu wawe ari umuririmbyi yarakuririmbiye no mu bukwe iyo abantu bagiye kwambikana impeta abantu bararirimba abandi bagasenga abandi bakavuga amagambo y'urukundo bateguye ndagira ngo muhe umwanya n'ubundi aririmba akaririmba yaririmbye agiye kukwambika urupeta abantu babona ishusho y'ubukwe ati liste kubera ko isitori yanyu iryoshe bumva uko byari bimeze cyane ko ari n'impano yawe abantu bashobora no gutekereza ko ari cyo gukundiye kuko nabwo iyo uririmba abantu benshi bahita baja mu yindi mundi bo nibyo kabisa araririmba kandi n'impano yuko Imana yamuhaye agomba kuyubaha kandi nyine ikagira icamarira imarira gahembura imitima y'abantu butumwa bunyuze mu ndirimbo bukabageraho kandi naje imaze nko gufatwa nzoza nguma mu cumba kurikireho bakuru baramuze ngo iyo ndirimba kuriya nageze mu kanisa ryanyu hano Kinshasa niwe nabonye kabisa ufite amateraniro
Iyo umudamu ari kurimba kuriya uzuzi yumvamo gute abantu bafashije bo ibyo gufashwa kw'abandi sino bitindaho ariko kandi ikifuzo canje nuko abantu bose bafashwa ariko ndigarukaho ku giti cyanje nanjye nzamfashwa cyane kandi nka kumvaranzamuye kabisa gahora n'ubwiza bw'Imana itandukaniro y'igihe ari uri gutera n'igihe hari abandi bari gutera ba Aimable hariya nabandi zomba bimeze gute byose njewe icyo ndeba ni abafana icya mbere nyine ndamufana yaririmbye urumva ko ntoreka kumushigikira byose nabyemereye hari yagasinyatirira hari ariko kandi kubera ko twese turi abakirisitu dukunda iby'Imana tugomba kubiyamo tukanabishigikira nicyo kiza gituma nyine nabwo mufana ikindi abantu bose haba ateye undi yabateye ikingenzi ni message ikora ku mitima y'abantu bityo Imana igakomeza igakora imirimo mitima y'abantu igahindukirira Imana cyangwa se ikakomeza kubaka ikabinyuze mu ijambo ry'Imana mu buryo bwo kunyuza mu ndirimbo. Reka tumu umwanya wenda waririmba n'indi wumva ariko nimba wanaririmba niba waririmbye mu bukwe kabisa ndamwatse nanjye naririmbe kubera ko iyo ngiyo ariyo yagize amavuta kurusha izindi kandi ari nayo tuba tuvuga Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki yeye ni yule yule Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki yeye ni yule yule Amen. Kuki iyo ndirimba ari wahisemo kurimba mu bukwe bwanyu? Nikubera ko Imana ntizihinduka. Imana ntizihinduka. Iyo umuntu avutse haba hari isezerano rivuga ko azubaka. Noneho rero kandi nigihe twasengaga kenshi ari kuri njewe cyangwa se ari kuri we Imana yavugaga ku bukwe bwacu aho umwari wese ku buryo we yari afite detaye zanje zose n'umuryango n'ibiki n'umurara niko bimeze aho kandi hari agasisi n'umurara kandi none se wigeze ufata icyifuzo cyo gusengera umugore buke nabisengeye buke ariko inshuro nkeya namusengeye Imana yabikinguriye amatwi yarabyumva nyuma yabwo ikindi ni ibisubizo byagiye binyura mu bakozi b'Imana batandukanye hari abantu babifata nk'ibintu byoroshe kubaka ugasanga niba ari umukobwa cyangwa niba ari umugabo umusore akumva atasengera uwo bazabana akumva kwenda kubera ubushobozi afite kubera valere afite yaba amashuri n'ibindi uburanga yabona umukobwa ashaka ariko mwebwe uko mumaze kubona nka experience mwabonye gusengera kubaka birakwiye hari abo bitera isoni n'igihe banavuze mutambuke unabifite mu mutima bikanga mubona hari contribution bifite cyangwa ntabwo bikwiye gusengera urugo kutarusengera no gukora amakosa akomeye cyane no kutategure jo hawe umugisha urugo kuko urugo rwiza umuntu azaruhabwa n'Imana bensire ukarusaba Imana ku bintu byose abantu bakoye kubisaba bakambaza Imana noneho nuko Imana ikabyumva ikagufashaga kandi kanaguhaga n'umuntu usenga buryo umuntu udasenga urugo ni bazavuga ngo urugo rubi ni deja ni gihanomo yatangiriye ku isi ariko iyo ufite urugo rwiza umunezero ufite ishema uba wumva n'umugisha ukomeye cyane kandi uko byaba bimeze kose wokomera bimeze gute byo mu isi wogira ifaranga zingana gute ariko udafite urugo rwiza
nta mahoro mu mutima wawe wogira kandi ubuzima bw'umuntu iyo babwise ngo ni bwiza no kuvuga ko buba bukwiye kuba bufite amahoro kandi butuje budafite ingorane nyine umutima uhagaze kubera nyine ko hatabayeho urugo rwiza kurusengera ni ngombwa ahubwo na umuntu yogira inama batarubaka kwama batangira amahudu mu bunyine asengera ingo kabisa Yes, nuko ubukwe burarangiye mwahise muza Kinshasa cyangwa mwabanje gutura Goma? Twamaze hafi ukwezi kurenga turi Goma. Muri honeymoon? Niho mwakoreye honeymoon? Kabisa. Muri honeymoon ubundi abantu bibaza kabatarubaka ko honeymoon ibimeze kuko abateye amatsiko. Mwebwa honeymoon yanyu ari imeze ite? Bo ababyibaza bifite ishingiro ariko ni igihe cyiza Imana ibibahaye nyine cyo guhura kugira ngo mumenyane cyane cyane byimbitse ariko kandi nini gihe cyo kuja guhura ngo mupange nibwo muba mugiye guhura gupanga iby'urugendo rwanyu muhuriyeho kandi muzatindana mu kw'Imana yobaha iminsi yo kuramba hariya niho abantu baha urugo icyerekezo mu buzima bwose buruko kuganira gusenga kuhana ibitekerezo ufite no kudefinisha ishusho y'urugo mwifuza kuba kuko imeze aho mwe vatije bibingibi sibyiza bibaye gutyo gutyo noneho ga mukaza kugera mu rugo umwe yaramaze kumenya ico mugenzi wakeneye undi yaramaze kumenya ico mugenzi wakeneye bityo arico kiraro kiza kibambutsa nyine gutura mu gihugu cy'urugo rwiza mu minsi Imana yobatiza kubana mwavuye ukwezi kurangiye nibwo mwahise mugaruka nanone muza gutura Kinshasa twaragarutse tuza guturana cyane cyane ko ariho imirimo yacu yari iri twaje rero kuyikomeza ndetse nyine no kufatikanya kuko ababiri bararutumwe kandi imbaraga nyine zariyongereye ibyo nari nsanzwe nshoboye ndumwe ubu byikubye inshuro zibiri kubera ko nagize izindi imbaraga ntari nsanzwe mfite abantu benshi batuye hano muri Kinshasa usanga baraje ngo ziri bamwe ziri muri Amerika abandi mu Rwanda abandi Bugande mwebwe mwamashije gute kugira ngo muze kubana hano bo na bizoterwa n'amahitamo y'umuntu ariko kandi nyine twe niko twabihisemo ariko nyine n'undi wese wobihitamo kuza hano na amahoro yohaba kandi umugisha we yowuhagirira ariko kandi nubwo twonagera naho duhitamo kuja kuba n'ahandi sitegeko ngo buri muntu wese utuye hano ntagomba kugira urugo hano uwo bikenera yoruhatungira bakahabana ariko kandi utanakeneye ku mpamvu ze bwite n'izindi nyungu yenda z'amashuri y'abana cyangwa se ibindi bintu umuntu atoja muri detaye y'iby'abandi atazi ariko twabihisemo gutyo kandi nabandi nabo batazifite hano yenda nabo bahise kuba barahandi nabyo si kibazo kandi ntibivuze ko bifitanye isano nuko kuba hano kwabo bibananiye ko habana n'ingo aya icyo nuko kivanaho ndiki siko kimese n'ubushake n'amahitamo y'umuntu ku gitice kinoro wewe umaze kuva Goma uje muri capital Kinshasa ahantu hadatuye abanyamurenge benshi hano ni mu Maringara ibifaransa kandi uwanyu yari umuntu ukora mbese mu buryo mutabana amasaha yose nk'uko yabisanzwe mu rugo rusha wari ugiye gutangira ni ibiki wabonye byiza wasanzemo ni ibiki wabonye bigoye utari witeze nk'umukobwa ukicubaka mu rugo haba harimo ibintu byinshi
aba harimo ibintu byinshi kubera ko n'urugendo umuntu abatangiye atarazi ico uvuze ngo ibintu bibi ta kintu kibi kiba mu rugo ikintu kiba kibaye gisha n'ico umutatabazi ariko ubonye ico utazi uraciga uraciga kubera ko nyine ubishira byose muri bwa buzima winjiyemo utarufite icuzi bigasaba ko umuntu ufata nyine igihe cyo kwiga kuri buri kimwe cyose kubera ko biruzuzanya byose nibyo mu rugendo rwo kubaka tu mbese ntaca guci intege ngo uvuge ati iyo mbimenya nke ngikumira ku mukobwa ntaca nci intege kubera ko ntabwo ari nje wa mbere wubatse kandi ahariho buri muntu ndi wovuga ngo urugo rwa nyanaka rurasa n'urwanje buri rugo rufite ukwago rumeze kandi muri uko nguko rumeze umuntu niwe muzumenye nyine uko arushera mu rugo nta bibazo bihaba habi ibisubizo n'abataragira ubwo bushake bwo kubaka babubwire kubera ko nta bibazo biba mu rugo gusa iyo ushaka kubaka bo mugira nyamezi 8 ngira ngo niko mwambuye amezi 8 simake ariko kandi sinamenshi hari ikintu abapastori bakunze kuvuga bashingira abantu bakavuga ngo umugore iyo mu kibana azakora ibishoboka byose mu buryo mu mayingabiri cyangwa mu kweza bayakumenye wese ariko umugabo ashaka kugira n'imyaka 2 ataramenye umugore ico kintu mugeranije mibanire yanyu mukibona gute bo ico ngico sinzi ko ari ukuri nimbagare bo bazabamenya abagabo vuba niwe yoza kuvuga ariko ngaho abantu bombi bazabamenya gusa nyine bobo bogira ubwo butware bwo kwiyaranja bakamenya byinshi imbere yawe ariko n'umugabo nawe azagera akamenya umugore wiwe ntabaza abayoberana bari kumwe kandi nabo yoberana byotwara igihe runaka mukazamenyana nuko mutaziranye byavuba ariko abantu bazabagenda bamenyana bombi hafi bingana ku biryo bidasumbana cyane hari ibintu bisha wabonye ku mugore wawe utamutekerezagaho nyuma yuko mubanye bitandukanye nuko mwavuganaga muri aya mezi 8 mumaranye bo ibisha no ibisha nuko utari witeze tazi ko yagukorera ibisha nuko urukundo rwakomeje kwiyongera kuruta nko bwa mbere ufete uko abantu bahaya bagenda bamara iminsi niko n'urukundo rugenda rukura ukungana n'iminsi muhaye mugenda mumarana mutangira musa nyine n'abagikundanye ku rugero runaka uko iminsi yagenda yicuma niko rugenda ruzamuka narwo rukura ni nkaho urukundo ruzarukura uko iminsi hayigenda yicuma nico gisha nyine gisa naho cyatunguranye mwamacara abageni kabisa turashasha wewe kinoro niki jile yagukorera uno munsi kigatuma uvuga ati n'umugabo kwihangana birananiye ngiye gutandukana nawe hari n'ikintu na kimwe yabona kubera ko ndatangirira kuri aho ngaho waruvuze ngo abapasiteri bazaba bavuga ngo abagore nibo bazaba bamenya abagabo mbere ngo wagira utuntu bazakora akagupima kamarungu umunyu mwinshi ngo arebe reaction zawe ibyo haba harimo amahimba no kwihisha ariko iyo ukunze umuntu wa plisari n'umugabo wawe nta mpamvu zo gusa nkaho uta uri kumugerageza cyangwa se navuga gute utamubohotseho ngo ube wamubwira icyo
ikintu kikubangamiye noneho ugasa nkaho ibintu byose uri kumuhisha ariko iyo abantu babuhokanyeho ukamenya ngo mugenzi wanje iki kintu ntabwo agikunda nawe akamenya ngo ikisingikunda cyangwa se ikindagikunda tagiho utomenya uwo muri kumwe haba ari ku ruhande rw'umugore cyangwa se ku ruhande rw'umugabo numva ari biri nekomande kwa nk'uko nubivuga kugira ngo ubane n'umuntu usa nkaho umwihishasha kandi muzagumana birasa nkaho uba waramukunze agace ariko wakunze umuntu ugomba kumukunda nyine unamuzi iyo mukundanye muziranye birafasha cyane naho uko warumbajije ngo se niki kintu yonkorera kikambabaza ukabavuga ati sinki cyanganiye kubana nawe kuko none abantu barakora mu divorce murabibona bataragira amezi abiri atatu byabaye nk'ibintu bisanzwe kandi barakoze amakwe bakutubona bakundanye mu rugo haba hariho kumvikana no kwihanganira kubera ko abantu siko baba bahuriye ku bintu byose abantu iyo bahuye bakuze usanga nyine umwe afite ibyiwe undi akagira ibyiwe ariko muri ibyo ngibyo byose ubuga kandi tuba twabaye umuntu umwe bya bindi byanje byiriya uko biba bimeze kose mba naje wese nawe yaje wese ubwo rero tugahurira hamwe tukumvikana kuri ibyo hoba habayeho ikintu kibaye gishasha tutacyongezaho dutandukana turashobora kugishakira umuti twenyine kikarangira ariko kandi ntakize kirenga urukundo abantu baba bafite noneho munganiye kuri icyo warubajije oya ahubwo wowe subiza ku ruhande rwawe wewe niki yagukorera kuko ico cyo cyari kiwe kiri ndavuga kiri nike kuri wewe hari ico umudamu wawe yagukorera kuri none ukavuga ati uyu mugore sinkimwangane ngiye gushaka undi cyangwa ngiye kwiberaho gutya bo sinzi ko byogeraho ngaho impamvu icyo ufite urugo rugizwe no kuganira mwembe babiri kandi kurya nakubwiye nta mumarayika ubuhari cyane nguko yaranavuye no kubivuga umwe aba yarakuriye ahiwe undi yarakuriye ahiwe imico idahuye n'ibitekerezo bidahuye ofete ku buryo ntimwuburaho ako mubushanyaho ariko iyo urugo rufite ibintu bitatu kwicisha bugufi gusaba imbabazi iyo wakoze ikosa n'umutima wo kubabarira waramutse watswe imbabazi no kuganira bihari nta rugo rwosambuka ikizacica urugo ni umwe ni ugukora ikosa akaribika bikagenda byirundanya ugasanga umutima ugeze aho ubyimba bikaba sitoke bikazaturika kuri iyo urugo ruza rujya gusambuka rumaze iminsi indwara yarwo nuvuga ngo ni uruhurirane rw'ibintu bibi byinshi umuntu asitoka mu mutima cyangwa mu bwonko noneho byageze aho igihe utakibyihanganiye birenze nyine sitoke uko ingana nicyo giza gitumaga haba miri ako plus ko muganira uko wicisha bugufi uko usaba imbabazi ukanababarira niko bigenda bisa naho ntacyabaye kera mu idini yacu bazaga padiri umwe w'umuzungu yaragatubwira ngo batoto yangu kusamehe ni kusehewu ngo kubabarira ni ukwibagirwa yaranazi n'igiswahili neza naho ibyo byose iyo hari muri muca bugufi iyo mu ikosa ribaye ugasaba imbabazi iyo ufite umutima wo kubabarira habayeho kuganira ibyo bindi nta muryango wabyo ukinguye uhari icyo ni ryo gufuri ryo gukinga kuzitirira urugo kugira ngo ruza indaga ngo usubire muri ibyo bintu kuko mu ngo hari ibibazo byinshi kurya bavuga ngo zirara zisha ugasanga abantu ko baraseka ku manywa harimo abashyitsi ariko mu ijoro mu by'ukuri babanye batavugana icyumweru kigashira nta mahoro aba mu nzu umwe buri wese yiganyira gutaha abana bari aho ngaho wenda n'abatarabyara ndagira ngo usubire muri ibyo bintu wari uvuze wowe ubona nk'inkingi zafasha abantu kubaka urugo
bo ofete iyo mwahuye mwembi mushaka kubaka muri abantu amakosa yoshika umunyentegeke yogaragara umuntu yogwa mu ikosa tamara ikurimo kandi koko ibyo ugomba kuzo ubyiteze ko bizabaho ariko iyo habayeho kuganira mwagize ico muta kuganiraho mu rugo ni ibintu bya buri munsi ariko noneho haramutse hagize ikiba mutahuriyeho co hembera kuzana umwuka mubi mu rugo ngombwa ko muganira ariko kandi no kuganira ni ngombwa ngo buri wese abafite umutima wo guca bugufi cyo ni cyambere ica kabiri abafite umutima wo gusaba imbabazi gihe haruko yaguye mu ntege nke zotuma mugenzi we batabyumva kimwe ikindi nanone nukorosha imitima yo kubabarirana noneho ibyo rero iyo bibaye nukuvuga ngo niryo gufuri ryo kuzitirira urugo cyangwa se nico kiraro cyangwa kabando kaba kazabatsindagiza aha bose basazanye ibyo tuvuye kuvuga bagiye babinyuramo ariko icyabafashije ni ukuca bugufi kwihanganirana kubabarira gusaba imbabazi no kuganira nibyo ibyo biramutse bihari mu rugo n'amakosa akomeye yoba mukababarirana ariko kandi ibyo gani ni rwo rukundo mu yandi magambo kuri none mu mago hari ibintu bitangaje mu byukuri twebwe abanyamakuru tumenya amakuru kandi tugera ahantu henshi yes kuri none hari abagabo usanga bakubita abagore umugore yakora ikosa akumva yakubita hari n'abagore bakubita abagabo ibyo nabyo birahari wenda ndagira ngo Jile umugore umugabo ukubita umugore wamugira ihe nama kinoro nawe umugore ukubita abagabo abagore bamaze abagabo no kubita wababwira iyihe nama mu byukuri ni ikintu kigayitse kuko umuntu mukuru iyo muri bakuru naho nakubwiye ibintu byose bizabikemurwa n'ibiganiro ariko gukubita umugabo wese ukeneye kuzapfa rubi asuzuguwe mu rugo ndetse bikana mu mari cubahiro cubugabo mu rugo rwe azokubita umugore kuko mu gukubita umugore usibye kukubahuka no ofete nico kintu co nyine co tuma umugore yo gutinya gaceceka ariko kurya kera bayamaze kugusu yo bitinde bitebuke ukitegura ko wozosuzugurwa mu rugo ndetse gana batu ni ikintu kitadagihekeraho wo gukubita umukubitira mu rwihisho ariko igikomere cyo garagarira mu ruhame cyangwa urugumo kandi ushobora no kumukubita uhaye uzingo muri mwe nyine harako baravuze ngo nibikuta bigira amatwi please uko rero ugendeye muri iyo nzira ni nzira mbizima ari cubahiro cy'umugabo mu rugo ndetse n'abaturanyi umugabo wari uremereye wari wiyubashe ugasanga bayakahahora mu muryango haba no mu muryango muzamubona ntagacira bagifite kandi nta muti nta nagisubizo kiza kiva mu kurwana ahubwo nibyakubatswe na mu buryo bwo mu nzira y'amahoro biza mubuzitiriye inzira yo kugana kubisubizo binyuze mu mahoro ari byo biza biganisha urugo imbere abantu bakagera kubikomeye nibyo mupangiye hamwe mukabifatikanya kubera ko mufite amahoro muhuje muri hamwe kuko bavuze ngo ubumwe butera imbaraga madaha wowe abanyu wababwira iki bafite iyo mico yo gukubita ababo se babaho hari umugore uzi ukubita benshi cyane bari mu kuboko ntimurabyumva ariko n'uwo mugore n'uwo mugabo nawe uba wakubiswe n'umugore uwo mugore ntawo mushigikira ariko arabagabo mbo ariko abo umugore nyine aje kubitira umugabo baba babaye babure cyane umugore akageraho akamuhana kandi iyo umugore agusuzuguye mu byukuri hari ibintu tumaze kubona biteye agahinda ugasanga umugore wasuzuguye umugabo atuma n'abana bamusuzugura
abana wabyaye bakakubaho ukabaho udafite agaciro umuryango kandi umugabo ari we nkingi y'urugo abagore bafite iyo mico wababwira icyo numva ko hariho akantu k'ubwenge bataba bafite kubera ko umugabo w'umuntu ni umutware ni umutware tugomba gusuzugura umutware binateye n'isoni kandi wenda ntabwo ari ukuvuga ngo tibahari boba bahari nubwo tutabazi ariko niba bahari bikosore bagenze nabi kandi ese ubundi umugore w'umunyamurenge yosuzugura umugabo habayeho umugore w'umunyamurenge usuzuguye umugabo abafite ikibazo kiri seriye nawe ubwiwe taba ari muzima nyine wese kuko umuntu ntiyosuzugura umugabo wagere naho amusuzuguza n'abandi wenda turimo turagana ku musozi w'ikiganiro ariko wowe dukurikiye nimba uri mu rugo ikiganiro uzongere ugishire muri kumwe n'uwo mwubakanye ngo itegere ikizagufasha kandi kizaguha amahoro mu rugo rwawe Jile niki umugore wawe aza gukorera ibintu nka bitatu ukumva urishimye kurusha ibindi icyo kibazo nawe araza kugidusubiza kuri se aragisubiza ofete ikintu aza akora nkumva ndishimye cyane niyo yujuje inshingano ziwe neza uko bikwiye iyo yabikoze neza Imana ikamuha imbaraga zo kumufasha ariko inshingano ushaka kuvuga gutyo iba buriya umuntu akora ibintu azi ngo ni byiza ariko nyine kurya mwavuze ngo muhura mukuze mwafite imico ye akaba yakora ibintu azi ngo yakugiriye neza au contraire ukabyakira nabi aha ngaha ni ikiganiro cy'urukundo kandi ni amateka n'abana banyu bazareba ndagira ngo wenda abonereho nimba icyo kintu utaranakimubwira cumvire hano ni ibanga wenda ushobora kuba haramuhisha ariko akaba ari akantu aza gukorera nimba ari uguteka neza umuziho mu buryo budasanzwe hari abagorega batazi guteka aza ateka ibintu yazana isosi ukazibona n'amazi ya peti zigashira nkuko warumbajije nyine ibyo bitatu aza akora nkishima ni kuvuze kuruta ibindi yego bo wa mugani ibikorwa by'umugore ku mugabo ni byinshi cyane cya mbere ni inama yaguhaye inama ukaganira ku kintu runaka akaguhereza ayo mawazo kandi kuko nawe ukayahindura ukabona ni ukuri icyo kiza kishimisha cyane nibwo buryohe bwo gushaka kuba babiri naho niho niho bikomereye ikindi nuko ba akwitaho wasohotse akaguma kukenera kubaza uko umerewe iyo wagiye mbese nyine bikakwereka ko yakubuze nyine muri kure ariko muri kumwe kandi ibyo nabyo bikaguma kugutera imbaraga zo gukora ibindi bindi uriho nk'ibikorwa kubera ko ufite ugushigikiye ibindi ikindi ni isuku yiwe utuntu twose tuba turi ku murongo inzu isukuye amyenda ite akantu kose mbese kaba kari mu mwanya wako nubwo ari byinshi titwo bivuga ngo tubirangize ibintu by'ingenzi cyane hari abagore usanga umugabo agasohoka akaja mu kazi kuko abagore b'abanyamurenga benshi ntibanakora usibye baba bagiye muri biriya bihugu ariko bukira atanaguhamagaye urataha ryari basi ngo kubaze cyangwa washitse ukaza amahoro mwa bagore mwe mwikosore mufite ishida ikibazo cy'isuku noneho ni probleme ikomeye cyane ni probleme umugore wagize ubucafu abafite ikibazo biba byanze ufite umugisha cyane wewe ubwo ari uko bimeze kandi nta mugabo utazunezezwa no kubona umugore yamutereye imyenda
yateguye ibintu rwose abigira ba careless mwataye inshingano Imana ibabarire ariko mwikosora. Reka tuje kuri mabuja hano, wewe ikintu umugabo waza gukorera wenda utaranamubwira ukishima ukumva niyo utojya umutima urishimye ibintu nka bitatu wewe niki? No, ikintu cya mbere aza nkorera urumva ni byinshi nyine byinshi ariko ibyo bitatu ni nkabyo nyine bifite imbaraga bifite imbaraga ariko byose biba bifite imbaraga bifite imbaraga nuko iyo yagiye iyo yagiye n'ubundi azasa nkaho ariwe wasigaye hano mu rugo akaguma akambaza umeze neza kandi yasize nta kibazo mfite umeze neza nigute bimeze wariye nje uri mu nzu ndi gutegura ibintu zose ariko akazambaza wariye nigute bimeze nyine ukumva ko n'umuntu nyine nta wundi wabikora atari umuntu ugufite ku mutima kubera ko buri mwanya buri munsi bene ufite ikanezeza kandi aza kuma kunkorera udusurprize twinshi akazana tuza tumwe na tumwe tukanezeza kuri se valante yaguhaye turi mu geja turi mu kwezi kwa se valante aya ni kado iri special kandi narayishimiye cyane. Ibyo ni bibiri. Ikindi cya gatatu ni uko iyo turi kumwe usanga hari abagabo b'abanyamurenge cyane b'abanyamurenge hari igihe usanga bahugiye mu byabo ntanahe n'umugore umwanya ngo baganire bagire gute ariko umugabo wanje kintu mukundira cyambere kurusha n'ibindi byose nuko azaza tukaganira akampeza umwanya bigakunda pe cyo ngico ngomba kiranejeje kinkoze ku mutima nza nk'umwanya wiwe tukaganira tukanezerwa umuntu kumva ko irungu ryose nari nasigaranye hano mu rugo rirashize n'ibindi byose utundi tuntu twose tuba turi mu rugo cyangwa mu mutwe tukarangira kubera ko tuba twaganiriye ariko bivuye ku mbaraga z'abayabigize n'umuntu uzi utera amakuru menshi twese tuzatusetsa sankuru ya ayo makuru utwo tundi wari utuzi ko tuza tumunezeza cyane bo ndabimenye twongeramo imbaraga cyane cyane. Wenda reka tugane ku musozi w'ikiganiro nk'urugo cyangwa se couple ituye muri capitale i Kinshasa ahantu abantu benshi bifuza ariko kugera bikabagora bitewe n'impamvu wenda zo kutamenya amakuru yaho zo kutagira abo busanga abo aho bohera niki mwabwira abandi badatuye mu gihugu batuye mu province cyane ko abakongomani bemerewe gutura ahantu hose mwababwira iki imbogamizi mufite muri ubu buzima bwa Kinshasa mbese n'ibyiza bihari byose ndagira ngo mubisangize abanyamurenge tugana ku musozo wenda we yaratubwira nk'umudamu ibyo abona nawe nka chef de la famille kandi ugize imyaka myinshi hano usangize abanyamurenge kuri ayo makuru mba urakoze cyane. Abanyamurenge barahatandukanye inshuti bavandimwe ahani iwacu tugomba kuhaba uko buri wese yifuje kuhaba amahirwe bafite cyangwa se dufite nuko ari abari mu maprovensi abari hanze y'igihugu abo bose bafite amahirwe y'ukuhaza bafite abo bahasanga kuko bitandukanye n'abahabanjije aho umuntu yazaga wenyine adafite umuvandimwe adafite naho ashikira adafite n'uwo mufata mu mugongo kuvuga ngo yagize igitekerezo amufashe
kubera ayo mahirwe hari rero mureke ku abafite ibitekerezo byo girira igihugu akamaro bikagirira community akamaro bareke kubyicaza izo nimbaraga dukeneye muri community yacu keneye ko abantu bashaka amafaranga bagatera imbere bakagera ku bintu byiza cyane no kuvuga ngo bave mu gutinya guhangana na struggle ziri hagati y'ibitekerezo byabo no kugera ku nyungu babifuza no kuvuga ngo hagati y'ibitekerezo by'umuntu cyangwa se y'amaproje y'abantu batandukanye naho igisubizo kiri hari intambara hari akabande gakomeye ngo rero nibashire ukubwoba baze bahangane no guhangayika bazungurukana amademande mu d'emploi mu masakoshi bakomanga hatandukanye ariko bipositione babone imbaraga mboneraho cyane cyane kubabwira ko natwe turi hano kuba twaragize ibyo tugeraho kuba uyu munsi dutuye hano kuba twarabashije kugera ku bikorwa bitandukanye nuko twahasanze ababyeyi muyandi magambo twovuga ko turi umusaruro w'uruhurirane rw'imbaraga buri wese muri aba bavandimwe cyangwa se ababyeyi bacu dufite hano bagiye badufasha none ga ni karibu muze dukorera igihugu mahanda arahanda arahahwa taturwa ni muzi wanyu kandi mu byukuri mu murongo kuvuga ngo tuzogere ni gihe dutezi wacu imbere mu karere kiwacu zaminembwe karibu cyane ndabiyegereje ah karibu mu gihe Kinshasa mabuja abagore ba mama congolaise kandi dukomeza nabifurije twegereje le 8 mars Marcele uko kwese turimo tugiye kujamo no kubafata neza ke bakazongera tuyembwiye cyane niki wabwira le mama congolaise bari hanze y'igihugu abataragera hano muri Kinshasa uko wahabonye ameze umunani ni menshi kandi uratembera ndagira ngo kumbuze abandi bagore bibuke wabo noneho icambere nuko hari abantu benshi baba batinye hano ariko icyo nobabwira nuko nta muntu uzitinya iwabo kigira kabiri kuri uyu munsi wa none abogira imbaraga zo kuza uyu munsi kibogira ikibazo na kimwe kubera ko hamaze kuba abantu benshi ntibimeze nka mbere abaje mbere barahangayitse kuko nta bantu basangaga hano nkuko tubivuga nyine urumva ariko ubu hari abantu benshi pe hari abantu benshi ku buryo nabwira aba mama batera abagabo babo kuraje baze mu gihugu nibashaka bo abagabo babanze baze ingozi zaza zibasanga kubera ko ntibo kwama bahagurutse ngo baze kuko hano urumva no kuza byonyine ntabwo biba byoroshye ariko bamashiriza abagabo babo bababwire baze bature mu gihugu nabo bazaza babasanga kandi nibamara kubasanga bose bazafatikanya nta hantu na hamwe hazahagora ikintu kiza kigora gusa niyo umuntu ataratekereza ko buri kintu gishoboka ku buzima bwiwe ariko hano ni nk'ahandi ni kimwe nuko uwo butuye ahantu kuja guhinga mu murima wawe ega guhingaga ntuhinga n'isuka gusa uko abantu baje hano mu mabiro yabo bakandika baba bahinze cyane baba bahinze ikindi nuko bagirishaka igihugu bagirishaka ry'ubwoko bagirishaka ry'amafamiye yabo hariho abantu bari ahantu hatandukanye usanga bari gukora imirimo idahwanye n'ubwenge bwabo bafite cyangwa se n'icyo bari kama lisansiye cyangwa se n'abandi abo ngabo hari imirimo myinshi bagomba ibategereje gukora hano muri kapitali
kaba kongomani kandi kindi kuba ahantu witwa impunzi ufite amaboko uri muzima ufite ubwenge iciza nuko bomasha bakaza bakagicho bakoze reka dusoze uturimbira karimbo kamwe karimbo kamwe watura abantu bakurikiye couple yanyu ziko babakurikiye kandi babakunza ari benshi abo mwabanye kera mutakicibuka nziko bazabandikira kubera ko iyi ni medi kurikiranwa n'abanyamurenge ku isi hose ariko wenda mbere yo kuririmba Jile niba hari cumva tutabajije cyangwa niba hari inama wumva wabwira bakurikiye ikiganiro cyanyu wayivuga kugira ngo madame wawe aduterere akarimbo kamwe ko gusezera abakurikiye ikiganiro cy'ino couple. Bo inama ni nkaho twagiye tuzivuga kenshi ariko kandi dukomeje kubakangurira gutaha kubaka igihugu cacu cyane kimikindi nuko mu byukuri muri urugenzi rwose twabaye hano kuva tuje 2014 twagiye tunyura mu maboko yabadushigikiye benshi ndumva nabashimira uhereye ku buryo umuntu yovuga ko au fait bagiye bagira uruhare runini kandi mu byukuri tubashimira cyane inshuti n'abavandimwe bazadukurikira nabwo muzokomeze kudufasha kubashimira hari ndabavuga hari vice president Azarias yadufashije ibintu byinshi kandi nyine ari umuyobozi uko rwego ruhanitse uwo mugisha turawufite n'abandi benshi yatsinjeje nyine yagiye afasha n'abandi hari umuryango wa General Mustafa niwe wanyakiriye nawo urandera mba umwana mu bandi bana hari nanone honorable maître Moïse nawe yagiye adufasha mu bintu byinshi hari General Bisengimana baradufashije hari ba tatenya baharira hari ba Gasambo au fait muze Tarsis Gasambo abo bose bagiye badufasha ibintu bikomeye ku buryo imbaraga za buri umwe wese yadushoyeho ari byo byaduhaye imbaraga byatuzamuye kuba abo turi bonone bityo kaba nkangurira n'abandi bose kuzatinyuka kuko iyo watinyutse ugatangira gukora uzubona bagushigikira iyo watangiye gukora ariko kandi ikindi nacyo nongeraho nuko na mbere yacu hari abandi bagiye baza benshi barafashijwe ibikorwa bitandukanye ariko kandi hari ikiza gica abafasha intege hari igihe umuntu azana igitekerezo gisaba amafaranga bakayaguha warangiza ukanyerera ntibamenye niyo urengeye ibyo rero kubagiye baza nyuma yacu cyangwa se mbere yacu hari abo byagiye bigiramo ingaruka noneho kugira ngo nabagufasha bagufashe ni ugutangira ukemera guhangayikira ibyawe hafi inshuro 80% noneho kugira ngo abagufasha bagufashe kuvuga ngo abantu bamashe bakore bakura amaboko mu mifuka baze bahangayikire vision zabo support zirahari dufite ababyeyi dufite arabari hanze arabantu benshi hano muraje abantu barabategereje muzafashwa muzisanga aha ni muhira murakoze cyane murakoze ngaho kinamama nadusezerera abantu mu karirimbo dusoza nimba mufatikanya nimba abishobora we nyine ntakibaza nagatere ndamwaki ariko reka nguregere indirimbo nguregere indirimbo kubera ko hari indirimbo nanje waririmbye kandi iramfasha mbese mu bitekerezo nari mfite numva ndasubijwe rero ni indirimbo abantu bose bazivuga ngo
kuba turiho ni ubuntu bwayo, kuba turiho n'imbabazi zayo ni urukundo rwa Yesu. Uyiririmbe kabisa kandi singukupa uko umwuka uguha n'imbitwara umunota nimba ari ibiri niba ari itatu, nzi ko abantu benshi bari bufashwe nayo. Iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda, turindwa n'imbabazi zayo, turindwa n'urukundo rwa Yesu, turindwa n'imbabazi zayo, turindwa n'urukundo rwa Yesu. Iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda, turindwa n'imbabazi zayo, turindwa n'urukundo rwa Yesu, turindwa n'imbabazi zayo, turindwa n'urukundo rwa Yesu. Ongeraho rero hajya ngo kuba turiho, kuba turiho n'ubuntu bwayo, kuba turiho n'urukundo rwa Yesu, kuba turiho n'ubuntu bwayo, kuba turiho n'urukundo rwa Yesu, kuba turiho n'ubuntu bwayo, kuba turiho n'urukundo rwa Yesu. Amen, amen. Yes, yes. Jile n'umudamu wawe Kinoro ndabashimiye cyane, turabashimiye kandi ndabifuriza umugisha. Ibintu byose ntibiza bivugwa kuri kamera, ariko nabagiriyeho umugisha ukomeye hano muri Kinshasa, kandi naje mbifurije umugisha. Imana izahaze ibyifuzo byanyu. Ubwo nzagaruka hano nzasanga abana baha bakina hano. Asandi, turagushimiye, watubereye umugisha nawe. Mungu akubariki sana. Rwose ndizera ko inama zanyu zafashije abantu benshi abadukurikiye. Namwe tubifurije ibyiza mu mago yanyu. Urugo rutarimo amahoro rufite ibibazo shingiye ku buhamya bw'abavandimwe, hari ico mwungukiyemo, gusabana imbabazi, kuganira, guca bugufi, gusenga Imana bizabafasha kubaka urugo, buri wese kumenya intege nke ziwe n'iza mugenzi we. Reka rero mbifurize amahoro y'Imana. Turabakunda cyane. Kuri mikrofone mwari kumwe na Je Bonfils Gapangwa, naho ubutaha. Bye bye.